Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana uyu ni umunsi mwiza ni umunsi w'umunezero ni umunsi w'umugisha kandi nk'uko mwabyumvise ni umunsi ufite kwibutsa kandi gikomeye umunsi wa Pentecote ni umunsi ukomeye mu mateka y'abakristo kubera ko ni umunsi nyine umwuka wera yamanutse amanukira intumwa n'abigishwa arasakara nyine tugeraho natwe abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu umwuka wera ni utuyobora abayoborwa n'umwuka ni bo bana b'Imana Imana ishimwe rero kubera ko yongeye kutugeza kuri uyu munsi wa Pentecote uyu mwaka nyine wa 2022 nibyo gushimira Imana kuko kuva kuri Pentecote y'ubushize kugeza kuri iyi nyine urumva Imana yaratuzigamye Imana yaraturinze mwuka wera yaratuyoboye mwuka wera umufasha yabanye natwe ni ibintu rero byo gushimira Imana no kubiha agaciro cyane kuko mwuka wera arakomeye mwuka wera twaramuhawe nk'umufasha nk'umuyobozi ujyanama mwiza tuyobora mu kuri kose bene data ndabifuriza kugendera mu kuri kose mu kuri tuyoborwamo n'umwuka wera mu kuri tuyoborwamo n'ijambo ry'Imana ni nacyo Imana dushaka kuyoborwa n'umwuka wera Imana ibahe umugisha rero kubwo kuza mu materaniro Imana ibagirire neza uyu nguye abari umunsi mwiza twishimira umunsi w'umwami tugomba kuza tukabana n'Imana yego Imana ibera hose icyarimwe aho turi hose tuba turi kumwe n'Imana ariko mu nzu yayo by'umwihariko hari imigisha buryo iba mu nzu y'Imana abantu babimenye iyo twaje nk'uku turayironka Imana ibahe umugisha rero bagirire neza tugiye kumva ijambo ry'Imana urumva hari ijambo Imana yampaye gusoma rikaba muri twe rigwiriye ijambo ry'Imana rikaba muri twe rigwiriye niyo gahunda kugira ijambo ry'Imana muri twebwe mbere yo gusoma rero ry'Imana yampaye reka tubanze dusenge Imana turagushima kubwo uyu munsi mwiza wa Pentecote watugejejemo uyu ni umunsi w'umugisha ni umunsi w'umunezero reka mwuka wera akomeze gusaba imitima yacu akomeze kutunezeza akomeze kutuyobora mu kuri kose mwuka wera duha ubwenge bwo kugendana mu gihe cya none kubera ko duhagaze mu minsi igoye n'iminsi ya nyuma ariko mwuka wera dufashe mwuka wera twereke ukuri abariko duhagararamo ngo nitumenye ukuri kuri niko kuzatubatura reka rero tubaturwe n'ukuri kw'ijambo ry'Imana ni ukuri buri wese yumve ashubijwemo imbaraga yumve ashubijwemo intege kubwo kumva ijambo ry'Imana no kurikunda no kurishyira mu bikorwa kubera ko nicyo kidukwiriye urakoze rero kubwo uyu mwanya mwiza tugejejemo ngaho bana natwe dufashe muri byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena nahawe ijambo ry'Imana dusoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 16 ndagisoma cyose ariko aho turi burebe cyane cyane no guhera ku murongo wa gatanu cyangwa se kuri hariya handitse ngo umumaro w'umwuka wera azabagirira ariko dutangiye ku gice cya 16 nyine ubutumwa bwiza bwa Yohana ko handitse hari umutwe wundi uvuga ngo Yesu abwira abigishwa yuko bazarenganywa icyo mbabwiriye ibyo ni ukugira ngo hatagira ikibagusha bazabaca mu masinagogi kandi igihe kigiye kuza uzabica wese azibwira ko akoreye Imana umurimo
kandi ibyo bazabikorera batyo kuko batamenye data nanjye ntibamenye. Ariko ibyo mbibabwiriye kugira ngo igihe cyabyo nikigera muzibuke ko ari njye wabibabwishe. Undi mutwe, umumaro umwuka wera azabagirira. Uhereye mbere na mbere sinabibabwiye kuko nari nkiri kumwe namwe, ariko none ndajya ku wantumye, kandi muri mwe ntawumbaza ati urajya he, ariko kuko mbabwiye ibyo imitima yanyu yuzuye agahinda. Ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Ubwo azaza azatsinda bisi abemeze iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa data kandi namwe muzaba mutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'abiyisi aciriho iteka. Ndacyafite ibyo kubabwira byinshi, ariko ubu nimubasha kubyihanganira. Uwo mwuka ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Uwo azanyubahiriza kuko azenda kubyanjye akabibabwira. Ibyo data afite byose ni ibyanjye, nicyo gitumye mvuga nti azenda kubyanjye abibabwire. Hasigaye igihe gito ntimumbone, maze hazabaho ikindi gihe gito mumbone. Bamwe mu bigishwa be barabazanya bati, ibyo atubwiye ni ibiki ngo hasigaye igihe gito ntitumubone, maze hazabaho ikindi gihe gito mumbone, kandi ngo kuko njya kuri data? Kandi bati ibyo ni ibiki ngo igihe gito ntituzi ibyo avuze. Yesu amenye ko bashaka kumubaza arababaza ati, murabazanya ibyo mbabwiye ibyo ngo hasigaye igihe gito ntimumbone, maze hazabaho ikindi gihe gito mumbone? Nukuri nukuri ndababwira yuko mwebweho muzarira mukaboroga, ariko ab'isi bazanezerwa. Mwebweho muzababara, ariko umubabaro wanyu uzahinduka umunezero. Umugore iyo aramukwa arababara kuko igihe cye gisohoye, ariko iyo umwana amaze kuvuka ntaba kibuka kuribwa kuko anejejwe n'uko umuntu avutse mu isi. Niko namwe mubabara none, ariko nzongera kubonana namwe kandi imitima yanyu izanezerwa n'umunezero wanyu nta muntu uzawubaka. Uwo munsi ntacyo muzambaza. Nukuri nukuri ndababwira yuko icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakibaha, kuko kugeza none ntacyo mwasabye mu izina ryanjye. Musabe muzahabwa ngo umunezero wanyu ube wuzuye. Ibyo mbabwiriye mu migani, ariko igihe kizaza sinzavuganira namwe mu migani, ahubwo nzababwira ibya data neruye. Uwo munsi muzasaba mu izina ryanjye, kandi simbabwira ko nzasabira kuri data, kuko data nawe abakunda ubwe, kuko mwankunze mukizera yuko navuye ku Mana, navuye kuri data nza mu isi, kandi si ndayivamo subire kwa data. Abigishwa baravuga bati, dore noneho ureruye, nta mugani uduciriye, ubu tuzi yuko uzi byose, kandi ko utagomba ko umuntu wese agira icyo akubaza, nicyo gituma twizera ko wavuye ku Mana. Yesu arabasubiza ati, none murizeye? Dore igihe kirenda gusohora ndetse kirasohoye, ubwo muri butatane umuntu wese ukwe mukansiga njyenyine, ariko sindi njyenyine kuko data ari kumwe nanjye.
ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri njye mwise mugira umubabaro ariko ni muhumure nanesheje isi mwakira ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana risomye ku buryo burambuye igice cya 16 cyose cyo mu butumwa bwiza bwa Yohana. Ni amagambo Yesu yavuze ubwe, ni amagambo Yesu yavuze mbere yuko agambanirwa, mbere yuko atabwa mu maboko y'abagome, mbere yuko bamwikoreza umusaraba, mbere yuko bamubamba, mbere yuko bamwica, mbere yuko bamuhamba, mbere yuko bamukorera ibintu bibi. Aya magambo yarimo yabwira abigishwa be yari amagambo akomeye. Abigishwa ntabwo bayashyikiraga kuko byari ibintu bikomeye. Yesu yararimo avuga ubuzima bwe, avuga n'ibyenda kumubaho, ariko mu by'ukuri ntabwo babishyikiraga kuko babonaga bari kumwe nawe, babanye nawe, bagendanye nawe, barasangiye, bari mu murimo, bumvaga ariko bizahora. Ariko ntabwo ariko byahugumye. Misiyo yari yazanye Yesu yari yo kuducungura, yamara kuducungura agasubira kwa Data, agasubira kuwamutumye. Ibi rero nibyo yarimo abasobanurira, ndetse anababwira ko bazarenganywa, bazagira umubabaro, batazakundwa, bazateraganwa, bazabahahana, bazabagambanira, bazabarwanya, isi izabahagurukira. Ibyo yarabwiye, ibyo yarabwiye arabateguza, aravuga ati mu by'ukuri muzahura n'ibibazo, muzahura n'ingorane. Imana idufashe cyane, Imana idusobanurire. Ntabwo mugomba kudamarara, oya. Nibyo mwaranyizeye, mwamenye ukuri, kandi noneho mufite n'inshingano mugomba kugenderamo, ariko ntimuzatungurwe no kubona babanga. Ibyo ntibizabatungure. Ntimuzatungurwe no kubona babarwanya, babagambanira ngaho mu nzu z'imbohe. Bene Data, bakozi b'Imana, bene Data Bakristo, bana b'Imana, ntabwo byagafashwe nko ntabwo twakaguwe gitumo no kubona tudakunzwe, no kubona hari abatwanga, hari abatugambanira. Yesu yarabivuze, Yesu yaraduteguje. Imana idufashe cyane. Ariko ahanini icyo nashatse ko tuvugaho nahanga yababwiye ati umumaro umwuka wera azabagirira. Aravuga ati mu by'ukuri ibyo ndabibabwiye, ariko mumenye ngo ntabwo muzaba muri mwenyine. Manishimwe, hari umumaro umwuka wera azabagirira. Aranaberera yasobanura ati ni byiza ko ngenda, ni byiza ko ngenda kuko ndamutse ntagiye umfasha ntiyaza. Ahanga umfasha yavugaga ni umwuka wera. Aba ati mureke ngende nsubire kwa Data, hanyuma ningerayo Data azabohereza umufasha, uwo nguwo azabamurikira, azabayobora mu kuri kose, azabana namwe igihe cyose, naho muzaba muri hose mwuka wera azabayobora. Imana idufashe. Ndumva twarabivuzeho kandi dukunda no kubibwirwa. Mu by'ukuri Yesu ari mu isi, aho yari ari nyine naho yabagari, yakizaga abarwayi, yagaburiraga abantu, yahumuraga impumyi, yavugaga ubutumwa bwiza. Ariko ni ukuvuga ngo abo yabikoreraga nabo babaga bari kumwe, ku buryo yaranatambukaga nyine abantu bose bakirukanka bati arahise, bakamwirukankawo. Ariko noneho nyuma amaze gusubira mu ijuru, yohereje umwuka wera umufasha. Icyiza kirimo ni uko umwuka wera abera hose icyarimwe. Ni ibintu byo kwishimira, ni ibintu byo kwishimira kuko umwuka wera akorera hose. Umwuka wera akorera hose abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, abakiriye agakiza, abemeye ko bacunguwe n'amaraso ya Yesu,
bakihana bakava mu bibi bakava mu byaha bakagenda muri uwo murongo umwuka wera niwe ubamurikira umwuka wera niwe ubagose umwuka wera niwe muyobozi umwuka wera niwe mufasha twahawe umwuka wera ngo azatsinda bisi tuvuga ubutumwa turabwiriza tubwi ijambo ry'Imana ariko ntabwo ari twe twihanisha abantu nta mbaraga twagira zo kugira abantu bave mu byaha ntabwo bishoboka nta mbaraga twagira zo kugira ngo abantu bihane ntabwo twabishobora umwuka wera niwe wemeza umuntu icyaha umuntu akamenya ko ari umunyabyaha akihana akakira Yesu uwo ni umurimo w'umwuka wera none avuga ubutumwa ugakoresha imbaraga nyinshi cyane ugakora umurimo w'Imana cyane wivuye inyuma ukabona ntabwo wenda abantu bashaka kwihana cyangwa abantu bashaka kukumva ntabwo ari ikibazo cyawe umwuka wera niwe wemeza abantu Imana idufashe umwuka wera niwe wemeza abantu bakihana abantu bakamenya ko bari gukora nabi bakabivamo bagakora ibyiza duhamagariwe gukora ibyiza umwuka wera uyu munsi ari kuturarikira gukora ibyiza tumwumvire twumvire umwuka wera atuyobora neza atuyobora mu kuri umwuka wera ntabwo atuyobya aratuyobora kandi mu gihe tugezemo dukeneye umuyobozi utuyobora umwuka wera rero atuyobora mu kuri kose atuyobora mu kuri kose umwuka wera abana natwe umwuka wera afite umumaro mwinshi ndumva narigeze kubivugaho umumaro w'umwuka wera umwuka wera aradusabira kuko ntabwo tuzi gusaba neza ariko umwuka wera ngo ajya atunihira imiho myinshi akadusabira ku Mana kubera ko umwuka wera azi ibyo dukeneye umwuka wera aratuzi azi ibyo dukeneye Imana idufashe cyane umwuka wera afite umumaro ukomeye cyane mu buzima bwacu araturebera ni umujyanama icyaduha abantu bakahumva ahantu ko umwuka wera ari umujyanama tukamwumvira akatuyobora mu minsi ya none abantu barashaka kwiyobora no gukora ibyo bashaka no gukora ibyo batekereje mu mitima yabo abantu bakumva bagendera mu bushake bwabo n'ibyo bibwira oya twumvire umwuka wera tuyobore umwuka wera tuyobora gukora imirimo myiza Imana yaturemeye bene data Imana yaturemeye gukora imirimo myiza umwuka wera ahora bitubwira buri munsi wikanya umwuka wera batwereka ibyiza byo gukora umwuka wera akatwereka ibibi byo guhunga no kubigendera kure umwuka wera arabikora ikibazo tubyakira gute ijwi ry'umwuka wera tubyakira gute hari igihe tubabaza umwuka wera kandi twaramuhaye umufasha wo kutuyobora tugakora ibyo twishakiye tukamwigomekaho tugakora ibijyanye n'amarangamutima yacu tugakora ibyo twibwira tukagendera mu bigare oya ntabwo umwuka wera ariko abishaka umwuka wera ashaka ko tugendera mu kuri kuri ku ijambo ry'Imana Imana idufashe cyane arabasobanurira ati muzababara muzangwa muzatotezwa ariko muzihangane kubera ko hari ikindi gihe muzanezerwa Imana ishimwe mwene data naho waba uri mu gihe kitari cyiza naho waba uri kubabara naho wari gutotezwa ihangane hari igihe uzishima hari igihe uzanezerwa dushonje duhishiwe aho tujya ni heza Imana yacu ishimwe muri iyi si dushaka kudakundwa nta gitangaza kirimo abantu bashaka kutagukunda Yesu yarabivuze ariko aho tujya ni heza gusa duhagarare mu nshingano twumvire umwuka wera tuyoborwe n'umwuka wera abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana Imana idusobanurire umwuka wera afite umumaro ukomeye cyane wo kutuyobora wo kuduha imbaraga ngo umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo bo guhamya Yerusalemu kugenda kugeza ku mpera y'isi umwuka wera niwe utwambika imbaraga zo guhamya umwuka wera niwe utwambika imbaraga zo gukorera Imana umwuka wera niwe utwambika imbaraga zo kuvuga ijambo ry'Imana umwuka wera muzaba abagabo nyabagabo bo gushikama mu byo mwizeye guhagarara mu ijambo ry'Imana tukaribamo uko riri
tutaca ku ruhande tutarigoreka. Imana idufashe, Mwuka Wera aratuyobora, aradufasha, tumuha umwanya atuyobore. Abigishwa bari bafite gushidikanya, hari ibyo batumvaga nyine. Kenshi na kenshi Yesu yavugiraga no mu migani, kubera ko nyine naho yari baramutotezaga nyine, bashaka no kumwica mbere y'igihe. Rimwe na rimwe akavugira mu migani kugira ngo nyine asoze misiyo nk'uko yari yamuzanye. Ariko hari igihe cyageraga none abigishwa akabasobanurira neza biherereye. Kwiherana n'Imana ni byiza bene data. Hari igihe Imana igusobanurira cyane byimbitse. Kuko abigishwa iyo babaga bari kumwe na Yesu, hari ibyo yababwiraga atavugiraga mu ruhame. Niyo mpamvu iyo twiheranye n'Imana muri wa mwanya mwiza wo gusenga, hari ibyo Imana itubwira, hari ibyo iduhishurira. Kugendana n'Imana ni byiza, kwiherana n'Imana ni byiza, kugira umwanya wo kuvugana n'Imana, kugira umwanya wo kubana n'Imana ni byiza. Hari ibyo iguhishurira, hari ibyo ikubwira itabwiye abandi. Iryo ni ibanga ry'abasenga, murabizi ni ibanga tugendana. Hari byinshi Imana iduhishurira, hari ibyo itwereka, kubera kugendana nayo cyane, kuba iruhande rwayo. Abigishwa rero nabo babaga iruhande rwa Yesu akagira ibyo abahishurira, nk'ubwo yabahishuriye neza ati ngerwa kwa data kandi niho nzasubira. Kuko bari batangiye kwibaza ngo hasigaye igihe gito ngo ntitumubone, ngo hanyuma ngo ikindi gitongo ngo igihe gito kikaza tukamubona. Batangiye kumva bibacanze, arabasobanurira nge navuye kwa data kandi niho nzasubira, kandi ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho nzaba namwe ariko muzaba, tuzabana mu munezero udashira. Nubwo mu isi mwakwangwa, nubwo mwatoteza, ariko tuzabana mu munezero udashira. Ryo ni ryo banga tugendana, kuzabaho neza ubuziraherezo mu bwami bwo mu ijuru. Ni ibintu byo kwishimira rero, ni ibintu byo guha agaciro. Mwuka Wera tumureke atuyobore, Mwuka Wera tumureke avuge, Mwuka Wera dukurikire inzira atuyobora mu kuri. Mwuka Wera nakwereka gukora neza, kora neza. Mwuka Wera nakubwira tereka ikindi kibi, kireke. Uko niwe kumvira Mwuka Wera. Ntabwo ibintu byose utegereje kuko ari ngombwa kubikora. Oya, tega amatwi Mwuka Wera icyo akubwira, hari icyo ukora. Imana idufashe cyane, Imana idusobanurire. Avuga n'ijambo ryiza cyane nakunze, aravuga ati icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakibaha. Aho ndahakunda cyane. Kuko turi muri iyi si nyine hari ibyo dusaba, muri ubu buzima hari ibyo dukeneye. Ariko iyo duciye bugufi, dufite imitima imenetse, dufite imitima itaducira urubanza, imitima itadushinja ikibi, icyo gihe icyo dusabye data mu izina rya Yesu turagihabwa. Ni ibintu byiza, tugira ibyifuzo byinshi tukabisengera, kandi tukabona Imana irabishubije, tukabona Imana igenda ibana natwe kubwo kuyoborwa n'Umwuka Wera. Bene data, Imana ibaho umugisha. Iri jambo ni ryo kugira ngo duhe Umwuka Wera umwanya ayobore nk'uko yabihawe, duhe Umwuka Wera umwanya atuganishe aho Imana ishaka ko tugana, duhe Umwuka Wera umwanya atwereke ibyo turiho, ibyo twaremewe turiho kubera imirimo myiza tugomba gukora. Twemere Umwuka Wera yitwereka, yidusobanurire, tunayikore. Mwuka Wera ni umuyobozi, Mwuka Wera arahari. Niwumva ijwi rikubwira gukora neza, niwumva ijwi rikubwira gufasha uyu, niwumva ijwi rikubwira gutabara, menya ngo ni ijwi ry'Umwuka Wera. Bikore mwene data. Niwumva ijwi rikubwira ati nyamara iki kintu ntabwo ari cyiza ushatse wakireka, ni Umwuka Wera uri kukubwira kireke. Imana idufashe, Mwuka Wera tuyobora mu kuri. Twemerere Mwuka Wera tuyobore mu kuri, tumuhe umwanya mu mitima yacu. Mwuka Wera aganze, atwuzuzemo urukundo. Muririmbye yaririmbye ngo nubona ko utakigira urukundo, ujye umenya ko Mwuka yagiye umusabe agaruke. Niba wumva muri wowe urukundo rwaragiye, ukawumva nta muntu rwose pe abantu bose bafata, menya ngo Mwuka Wera ntabwo ari muri wowe, ntabwo ari kukuyobora. Imana idufashe, twemere Mwuka agira ibyo akora mu bugingo bwacu,
kwemera umwuka wera agira ibyo akora mu miryango yacu, twemera umwuka wera agira ibyo akora mu matorero yacu, twemera umwuka wera agira ibyo akora mu bihugu byacu. Umwuka wera tumureka ayobore, yarabihawe. Umwuka wera yahawe kuyobora, tumureka ayobore. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Bene Data, Imana ibahe umugisha kubwo kumva ijambo ry'Imana byari kugira ngo twemere umwuka wera ayobore ubugingo bwacu. Reka dusenge. Mana turagushimye kuri uyu munsi mwiza wa Pentecote. Uyu ni umunsi ukomeye mu buzima bw'abakristo, kubera ko ni umwuka ubibutsa uburyo umwuka wera yaje kugira ngo ayobore abizera, abayobore ukuri kose, abahishuye n'ibyenda kuba. Ni ukuri umwuka wera aganze ategeka imitima yacu. Mana uduhe imbaraga zo kumwemera no kumuha umwanya kugira ngo ayobore ubuzima bwacu. Urakoze rero n'abazumvira ijambo bose, Mwami, nabo bazafashwe n'izo mbaraga z'umwuka wera kugira ngo twese, Mwami, tujye tubasha kuguha icyubahiro tuyobowe n'umwuka wera, kubera ko tuyobora mu kuri kose. Ngaho ijambo ryawe, Mwami, rizagira aho dukora n'aho dushyitsa. Benshi bazaryumva n'ukuri, bazaha umwanya umwuka wera. Umwuka wera bari buyobora muri byose nk'uko yabihawe, kandi icyubahiro kibi cyawe, Mana, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.